Rukomere mama gazi ari nyama cyarwanda guhunga yigabije hora nyimeta nkuru zivugiye mu rugerero we ndekezi we genda ndekezi uraherewe icyo gukuniye urumuntu mugabo bajya bandacyari ndavuze urumuntu mugabo uwabunga ibigwi byawe bakwira bugacya kubukoze ibitinyero nyinshi ndekezi we genda ndekezi uraherewe icyo gukuniye urumuntu mugabo. Tumaze iminsi tuganira ku ihangwa ry'igihugu cyaje kwitwa u Rwanda ndetse n'iyororoka ry'imiryango migari yabaye imbanza mu kugitura. Twabonye ko mu mushinga w'u Rwanda n'ishingwa ry'ingoma Nyiginya, abasinga aribo bigishije Abanyiginya imitegekere ishingiye ku bwiru bikozwe na Rubunga waje gusingizwa Mwungura w'Ingwingo mu bwiru. Nyuma y'icyo kiganiro nahamagawe n'abakunzi benshi bambaza batese ubwiru bwageze mu Rwanda ryari, bwaturutse ese ubwiru bwarangiye ryari, bwakuweho nande? Ngibyo ibibazo tugiye kugerageza gusubiza muri iki kiganiro. Ubwiru ni ijambo rikomeye kandi ni ikintu gikomeye mu mateka y'ingoma ya cyami mu Rwanda. Ubwiru code esoterique nibwo bwari ishingiro ry'imiyoborere y'igihugu nk'uko uyu munsi bavuga itegeko nshinga ry'igihugu. Padri Alexis Kagame mu gitabo En abrégé de l'histoire du Rwanda avuga ko ubwiru ari ibanga ritamenwa. Mu nkoranya ya Tervuren na Ireste bise inkoranya y'ikinyarwanda mu Rwanda no mu Gifaransa dictionnaire Rwanda Rwanda et Rwanda français ho bavuga ko ubwiru ari mihango y'amabanga y'ibwami. Ngo iyo mihango yabaga yarateganyirijwe guha umwami ububasha butari ubw'abandi igihe yimikwaga, bigatuma bukomeza kandi akabukoresha igihe ari ngombwa. Yose hamwe yari nk'amategeko agizwe n'ibice 18 bitaga inzira, agateganya uburyo buhambaye bwo kurengera igihugu. Muri make umuntu yavuga ko ubwiru ari mihango umwami yakoraga cyangwa yakorerwagaho kugira ngo abone ububasha buhambaye bwo kurengera igihugu. Kurengera igihugu byavugaga guha buri kinyabuzima cyose imibereho myiza, uburumbuke n'amahoro. Uretse izerekeye ububasha bw'umwami bwihariye, inzira z'ubwiru zerekeranye n'ibituma ibinyabuzima byose bishyika kuri izo ntego eshatu zavuzwe. Umwami yaharaniraga kandi ubuhinzi, ubworozi, umuhigo, ubuvumvu, umuganura, umuriro, ubuvuzi, umwuzure, rukungugu, ni ukuvuga amapfa n'ibindi. Ariko si ubwiru bwaba buzwi inkomoko. Ubwiru ntibwari umwihariko w'u Rwanda, nta n'ubwo bwari umwihariko w'ubwoko cyangwa umuryango. Bwabonekaga mu bindi bihugu byinshi bya Afurika byagenderaga ku mitegekere y'ubwami. Ubwami bwo mu bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari bwari bufite imihango y'ubwiru, harimo Burundi, Ubugesera, Ubunyabungo, Ubushubi, Ubushiru, Cyingogo, Ubusozo, Ubukunzi, Ubuha, Karagwe, Ndorwa n'ibindi. Bityo rero ubwiru si umwihariko ariko w'ingoma Nyiginya. Cyakora icy'amateka tugaragariza ni uko mu Rwanda honyine ariho abiru bashoboye guhererekanya iyo mihango ku buryo bayigejeje ku gihe cy'inyandiko, byinshi bikandikwa kugeza natwe dushoboye kugira icyo tubimenyeho. Aho Abanyiginya bamariye kugira ingufu bakarema ingoma yabo bigarura izindi zo mu karere, bendeye ku mihango y'ubwiru yari isanzweho maze bongeramo indi. Bavuga ko Rubunga ari we wamenyesheje gihanga ubwiru bw'ingoma y'Abarenge. Kubera iyo neza ye, yaje guhimbwa izina rya Mwungura w'Ingwingo mu bwiru, bivuze ko batari babusanganywe. Umwami w'u Rwanda Mutara wa mbere Semugeshi yahawe inzira y'ishora n'umwami w'u Burundi Mutaga wa kabiri Nyamubi, nk'uko twabibonye mu mateka yihariye ya Semugeshi. Abiru babiri b'Abarundi Nyamwonda na Kiniga nibo baje mu Rwanda gutoza abiru b'u Rwanda inzira y'ishora. Abanyarwanda baboneraho no kumenya ibindi bice by'ubwiru bw'i Burundi. Nanone hari amateka avuga ko umwami Kigeli wa mbere Mukobanya yamenye ubwiru bw'abatsobe b'Ibumbogo n'i Rukoma amaze kuhigarurira. Umwami Ruganzu wa kabiri Ndori nawe abundutse avuye Karagwe k'Abahinda, yasanze umwami Minyaruko w'Ubusigi amubwira iby'ubwiru bw'ingoma, amurangira naho abiru ba Ndahiro Cyamatare bahishe ingoma z'u Rwanda. Nyamigezi umuhungu wa Minyaruko niwe wagiye icyungo mu Buberuka kuramvura Karinga na bagenzi bayo bane, nuko izo ngoma zitura Ruganzu Ndore. Ibi byose bikagaragaza ko ubwiru bw'ingoma y'Abanyiginya bwakomotse impande nyinshi. Abiru b'u Rwanda bagiye bongera ibyo bungutse mu byo basanganywe maze bakabihuza n'urunyiri rw'imihango y'u Rwanda. Hari uwakwibaza ati ubwiru bwatangiye kubaho ryari? Imihango y'ubwiru yabayeho kuva kera cyane, kubera ko buri bwami bwemeraga ko hari ububasha budasanzwe umwami yashoboraga kubonera muri iyo mihango, bigatuma
bigatuma igihugu cye kigira uburumbuke n'umunezero. Twabonye ko abarenge bari bafite ubwiru kandi barabaye kuri ubu butaka kera cyane mbere y'abanyiginya. Ubwami bwose bwo mu karere k'ibiyaga bigari bwari bufite ubwiru, ariko mu by'ukuri biraruhije kumenya ahantu n'igihe ubwiru bwabereyeho cyangwa se bwatangiriye. Cyakora mu gihe u Rwanda ubwiru bwarangiriye cyangwa se bwakuriweho turakizi. Ese kuki bwakuweho? Nibyo tugiye kugerageza gusobanukirwa. Ubwiru bw'abanyarwanda ryari ibanga ry'inkomoko y'insinzi bahoranaga, bityo ritangira guhugukirwa n'amahanga, batangira kubona abanyarwanda nk'abandi bantu batari bagenzi babo. Igitinyiro cyabo gitangira kwigaragariza amahanga, ari nabwo umwami w'igihangange Kirima wa kabiri Rujugira ahimbye imvugo igira iti: imibereho ya bene Imana inzira zabo ni amabanga. Iyo mvugo yaramamaye cyane, abanyarwanda bayigira nk'ikirango cyabo. Iyo umunyarwanda yaciraga umunyamahanga uriya mugani agira ati: imibereho ya bene Imana inzira zabo ni amabanga, uwo munyamahanga yahitaga ashaka uburyo bwose yahikura, kuko yumvaga ko ikigiye gukurikiraho ari ukumuzingira gafura. Iyi mvugo ni nayo nkomoko y'ijambo bene Imana, irindi zina ry'abanyarwanda. Abanyarwanda buriya ni bene Imana, kandi imibereho yabo inzira zabo ni amabanga. Kubireba ingoma y'abanyiginya ariyo ngoma y'Igasabo, abanyamateka bavuga ko yagiye isigarana ubwiru bw'ingoma z'ibihugu yagendaga itsinda ikabyigarurira. Ngo ubwiru bwaba bwaratangiye guhabwa umwanya ukomeye mu buyobozi bw'igihugu ku ngoma z'abami Kirima wa mbere Rugwe, Kigeli wa mbere Mukobanya na Mibambwe wa mbere Mutabazi Sekarongoro. Abandi bami bagize uruhare rugaragara mu mitunganyirize y'ubwiru ni Ruganzu wa kabiri Ndori, umuhungu we Mutara wa mbere Semugeshi, n'umunyamahoro Yuhi wa kane Gahindiro. Muri icyo gihe cyose abiru bagiye bagira ijambo rikomeye mu miyoborere y'igihugu, kugeza ubwo abakoloni b'Ababiligi barwanyije ubwiru ndetse bagatangira umugambi wo kubukuraho kandi bagashirwa babigezeho. Mu mwaka w'1925 nibwo ubutegetsi bw'Ababiligi bwari bwarigaruriye ubuyobozi bw'u Rwanda, bwavanyeho imihango y'ubwiru n'umutware w'inteko y'abiru, icyo gihe akaba yari Gashamura ka Rukangira Shyamba, agacibwa i Burundi, ndetse bakanategeka ko nta mwiru mushya uzongera kwimikwa. Kuva mu mwaka w'1931 ubwo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yimikwaga n'abategetsi b'Ababiligi bari bashinzwe ubuyobozi bw'u Rwanda, abiru ntibongeye kugaragara mu mihango y'ubwami, kuko igihugu cyari kiyemeje kugendera ku matwara ashyagi Kristo. Uretse ko mu by'ukuri abanyarwanda batari barabyemeye, uretse kubitegekwa ku gahato kuko batari bakigenga. Abiru bongeye gusa n'abazura umutwe mu gihe cy'iyimikwa ry'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa, ariko nabwo ntibyabahiriye kubera ko bashatse gutsimbarara ku mico gakondo bikabashyamiranya n'abakoloni bifuzaga imihango ya kizungu. Umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa amaze kwima, yagerageje kuzamura urwo rwego anashyiraho abiru bashya, ariko nta kintu kigaragara bakoze, kuko hahise haba imyivumbagatanyo ya yindi yiswe revolisiyo yo mu mwaka w'1959 yaje kugeza kwihirikwa n'ivanwaho burundu ry'ubwami mu Rwanda. Nyamara n'ubu bwiru buracyateye benshi amatsiko. Mu gitabo En abrégé de l'histoire du Rwanda, Musenyeri Alexis Kagame yanditse mu mwaka w'1975, yavuze ko hari abarwanyaga baringa bakibwira ko barwana n'abiru, ngo babahaga agaciro gakabije, mu gihe bamwe bari abasaza batazi no gusoma, naho abandi ari ibisome bitazi n'iby'ubwiru byerekera. Ibisome niko bitaga abanyarwanda ba mbere bize amashuri yari amaze kwaduka mu Rwanda. Igisome ishobora kuba ryaravuye ku Giswahili msomi, umuntu wasomye cyangwa w'injijuke, aribo baje kwitwa intiti. Musenyeri Alexis Kagame wari waragize amahirwe yo kubwirwa ubwiru bw'ingoma y'u Rwanda abyemerewe kandi bitegetswe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, yatabarutse adatangaje ibyo yari yarabwiwe byose kubwiru. Urugero, kugeza n'ubu ntiharamenyekana ibikubiye mu nzira y'amapfizi, ibikubiye mu ntekerezo z'ubwiru, ibikubiye mu irage ry'abami no mu murage w'ingoma. Cyakora nanone, n'ubwo ubwiru bwari bukomeye kandi bugomba kubahwa na buri wese, ndetse hakaba n'ibihano bikaze birimo n'urupfu ku wari kubicaho, si ku iteka byagiye byubahirizwa. Abemera ubwiru bagaragaza ko inshuro zose butubashywe byakururiye igihugu ibyago. Tugiye kureba zimwe mu ngero zibutse ibihe ubwiru butubahirijwe mu mateka y'ubwami mu Rwanda. Inshuro ya mbere ubwiru bwasuzuguwe ku buryo bugaragara ni igihe umwami Yuhi wa kabiri Gahima yari amaze gutanga ahasaga umwaka w'1477. Abiru b'ingoma icyo gihe bimitse Cyamatare
bamuha izina ry'ubwiru rya Ndahiro wa kabiri. Ibi ariko bene se bwimbana bamara babirenzeho basuzugura ubwiru bimika umuvandimwe wabo Juru. U Rwanda rucikamo ibice kugeza n'ubwo Bamara wasimbuye mukuru we Juru wari wivuganywe n'ingabo za Cyamatare atabaje abanyamahanga barimo Nsibura mwene Muhoyo na Nzira ya Muramira umwami w'Ubugara bigarurira u Rwanda bamaze kwica Ndahiro Cyamatare. Hakurikiyeho akaga gakomeye u Rwanda rwamazemo imyaka 11 rutagira umwami. Ubwiru kandi bwaje gusuzugurwa ku gihe cy'umwami utabarwa mu bami Karemera Rwaka. Nubwo Rwaka yamaze igihe kitari gito ku ngoma dore ko yategetse imyaka 16, izina rye ry'ubwami ryavanywe ku itonde ry'abami cyane ko yari yiswe izina ry'ubwami ritari mu mazina ya cyami yemewe mu bwiru bw'u Rwanda, bivuze ko butari bwubahirijwe. Binavugwa kandi ko nyina yari umunyiginyakazi kandi abanyiginya ntibari ibibanda ubwoko bubyara abagabe kazi. Nyuma yaje gufatwa n'indwara y'ubuhumyi bemeza ko ingoma imurashe imwanze yemera kuyitanga. Rujugira arayima yitwa Cyirima. Iryo naryo ryari ikosa kuko Rujugira yasimbuye mwene se Rwaka kandi nta mwami wabyaraga abami babiri. Ubwiru bwavugaga ko umwami yishibuka undi mwami kandi akishibuka umwe gusa. Ahandi ubwiru bwasuzuguye cyane ni ku ngoma ya Mutara wa kabiri Rwogera, aho umugabekazi Nyiramavugo Nyiramongi ubwe yabutesheje agaciro. Uyu mugabekazi akoresheje ububasha bwe agendeye no kuba umuhungu we Rwogera bari barahimbye imfana kayo yaramutinyaga cyane, yategetse ko bamubwira ubwiru kandi byari bibujijwe ku bagabekazi no ku bandi bose bo mu bwoko bw'ibibanda bwa bwoko bwabyaraga abami. Yanategetse Rwogera kubwira murumuna we Nkoronko ibanga ry'izungurwa rye, ibintu Rwogera yubahirije byo kunezeza nyina, nyamara akabwira Nkoronko ibanga ritari ryo. Ibanga ryaje no kumukoraho mu bihe byakurikiye bikamuviramo gupfa. Ubundi cyaraziraga kikaziririzwa ko umuntu wo mu bwoko bw'ibibanda bubyara abagabekazi cyangwa umuntu w'igikomangoma bamenye ubwiru. Iri tegeko ryari rigamije gukumira ko habaho kurwanira ingoma mu nyungu z'imiryango cyangwa z'abantu ku giti cyabo, ibintu byakururira ubwami n'igihugu ibyago bikomeye. Nanone kandi Nyiramavugo Nyiramongi yanze no kunywa nk'uko ubwiru bwabiteganyaga, bituma agomba kunyweshwa ku ngufu, ariko amaze kwisazira abantu bagera kuri babiri. Uku gusuzugura ubwiru byagize ingaruka nyinshi ku gihugu, harimo no gutuma Mutara Rwogera ataha adashyinguye umugogo wa Cyirima Rujugira. Asigaci iteka ku mwami uzakurikira Yuhi wari gukurikiraho yagombaga kwitwa Mutara kugira ngo ashobore gushyingura Cyirima Rujugira. Nguko uko Rudahigwa mwene Yuhi Musinga yiswe Mutara kandi ubundi yari kwitwa Cyirima. Uku gusuzugura ubwiru byabayeho ku ngoma ya Rwogera bigakomeza no ku ngoma y'umuhungu we Rwabugiri. Abasesenguzi benshi bemera ko ari byo byabaye insiriri y'intambara yo ku Rucunshu n'irunduka ry'ubwami. Reka tugere noneho ku ngoma ya Rwabugiri. Aha naho ubwiru bwarasuzuguwe ku buryo bukomeye. Rwabugiri yabaye umwami ukomeye ariko ntabyera ngo de, kuko amakosa yakoze yagize ingaruka zikomeye ku ngoma ya cyami, cyane cyane akimara gutanga. Yishe amategeko y'ubwiru bituma urubyaro rwe ruyishyura amaraso yarwo. Abiru bavugaga ko iyo abavandimwe barwaniye ingoma urwo ruba ari urubanza rusumba abantu. Icyo gihe ngo bakaburanira Imana bakoresheje imiheto, uw'Imana yemeye agatsinda. Reka turebe amwe mu makosa abanyamateka bemeza ko Rwabugiri yakoze ari nayo yatumye habaho intambara yo kurwanira ingoma ku Rucunshu. Icya mbere ni uko Rwabugiri yimitse Rutarindwa kandi atari umwana we bwite, ahubwo yari uwa Gacinya ka Rwabika mwene Yuhi Gahindiro. Kandi ubwiru bwaravugaga ko umwami ari we ugomba kubyara undi mwami, bukongeraho ko umwami yibyaraho umwami umwe gusa. Rutarindwa rero yari umwuzukuru wa Gahindiro, ntabwo yari uw'umwami uri ku ngoma. Ubwiru bwateganyaga kandi ko iyo ugiye kwimikwa yabaga yarapfushije nyina, yatorerwaga undi mubyeyi w'umugore ujya mu cyimbo cya nyina, akaba nyina w'umutsindirano cyangwa se w'ingoboka, kandi uyu akaba yaragombaga kuba mu muryango wa nyina. Urugero ni igihe Ndabarasa yimaga, nyina Rwesero yari yarapfuye maze atorerwa umugabekazi w'ingoboka witwa Nyiratunda, kuko se na nyina ba Rwesero barabo mu muryango umwe na Nyiratunda. Rwabugiri rero yatoreye Rutarindwa umugabekazi utari uwo mu muryango wa nyina, kuko nyina yari umukonokazi, kandi Kanjogera wabaye umugabekazi w'umutsindirano wa Rutarindwa yari umwegakazi. Nanone iri ryari ikosa ryo kuvuguruza ubwiru, kuko Mutara Rwogera yari yaraciye iteka ko abega bazategereza ingoma ndwi kugira ngo bongere gutanga abagabekazi biturutse ku makosa ya Nyiramavugo Nyiramongi. Nanone kandi ubwiru bwateganyaga ko umugabekazi w'umutsindirano agomba kuba adahekeye umwami umwana w'umuhungu. Rwabugira birengaho atorera Rutarindwa Kanjogera
kandi afite umuhungu yabyaranye n'umwami ariwe Musinga. Rwabugiri kandi yatumye baramube ariwe Kabare na Ruhina Nkiko bamenye ubwiru, nyamara cyari kizira ko umuntu wo mu muryango w'umugabekazi cyangwa umuvandimwe w'umwami abumenye. Irindi kosa nuko Rwabugiri yasuzuguye ubwiru yimika rutari ngo bimane, kandi umuhango nk'uwo wari wemerewe abami bitwa Kirima na Mutara gusa. Rwabugiri ubwo yakoraga ibi, abiru bamugiriye inama ku ibyo akora ari amakosa arabananira. Umwiru umwe witwaga Bibenga yahise avuga ko atazongera kubonana na Rwabugiri, ahita ava ibwami yigira iwe ntiyagaruka, kuko yavugaga ko nta mwami w'uburiganya. Rwabugiri umutima waramuriye amutumaho intumwa ngo azibwire icyo atekereza ku imikwa rya Rutarindwa. Kubera ko umwiru yari afite ubudahangarwa, yahise azituma ngo zibwire Rwabugiri ziti: mbere wari Kigeri cya Rwogera, none uburi Kimari cya Rurenge. Kimari yamugereranije nawe ni umwami wa nyuma w'ingoma y'Abasinga wakoze amakosa ku ngoma ye bituma ingoma y'Abarenge ihirima. Mu by'ukuri Rutarindwa ntabwo yari yemewe n'itegeko nshinga ryagenderwagaho icyo gihe ari ryo bwiru, kandi ryo ntabwo ryicwaga ngo biciraho kuko ryari rifite imbaraga z'indengakamere. Bivugwa ko ubwo Rutarindwa yimikwaga ku wa 22 Ugushyingo 1889 habayeho ubwira kabiri bwatwikiriye aka karere, bamwe bakabibonamo ko bwari ubwira kabiri bw'ingoma Nyiginya. Iyo ngoma yari igiye kwinjira mu ntambara yo ku Rucunshu nyuma y'imyaka 7 Rwabugiri atanze, aho ingoma yitwa Icyumwe igihugu cy'umuntu umwe yakongokanye na Rutarindwa, naho Karinga yari yatangiye gufatwa n'umuriro kuko yahiye igisembe, bakabare barayarura bayizimisha amata. Kuva Icyumwe yashya na Karinga igashya igisembe, igihugu nticyongeye kuba Icyumwe, cyabaye icya benshi n'abazungu barimo, ndetse bigeze ubwo baba aribo bafite uruhare runini ku cyahoze ari Icyumwe. Igihe Rutarindwa yatangaga atwikiwe mu nzu ku Rucunshu hamwe n'abandi bari kumwe nawe, niho hakomotse imvugo ngo byacitse, bakoresha berekeza kuri iyo nkongi yakongoye ibintu bigacika ku Rucunshu mu Marangara hafi y'Ishyogwe ku musozi wa Rukaza, aribwo bicikiye ku Rucunshu. Ibyo kwa Rutarindwa bigahinduka ivu hari mu Gushyingo umwaka w'1896. Rucunshu yakurikiwe n'intambara zikomeye zasanze ubwami budafite ingabo zikomeye cyane. Izo ntambara z'abari baranambye ku mwami Mibambwe IV Rutarindwa ziswe intambara z'abahinza, zatumye ubwami bwitabaza abazungu bari barageze mu Rwanda kugira ngo babafashe gutsinda abashoboraga kubahirika ku ngoma vuba cyane. Muri make uku ni ko umwami Yuhi wa V Musinga yimye ingoma mu mahari n'amahane menshi, ayitegeka mu ntambara nyinshi kandi ayivaho aciwe n'Ababiligi, agwa ishyanga hataba inshyushyu ababaye cyane. Abamuzunguye nabwo bimye bitanyuze mu bwiru, nabo ntibyabahiriye kuko Rudahigwa na Ndahindurwa bimitswe n'abategetsi b'abanyamahanga, Ndahindurwa agasimbura mwene se kandi nta mwami wabyaraga abami babiri. Ikindi nuko mu ntambara yo ku Rucunshu Kabare yakoze ikosa rikomeye cyane ryatumye abaturage babona ko bwa bwiru ntacyo bumaze, bagatangira kugira ibitekerezo byo kuzahirika ubwami babifashijwemo n'abazungu bari baragaragaje ko baburusha ingufu. Muti iryo kosa Kabare yakoze ni irihe? Ubundi ububasha n'ubutegetsi bwa cyami bwari mu ngoma y'Ingabe Karinga, bityo rero Karinga igasumba umwami, umwami nawe agasumba abantu kuko yabaga yaratowe n'Imana binyuze mu bushishozi bw'umwami umubyara n'abiru bamugaragiye, ariko ingoma Ngabe ikamusumba. Nyamara ubwo Rutarindwa yari amaze gupfa, Kabare yihuse yateruye Musinga wari ukiri muto, amwereka imbaga yari ihagaze mu marembo ati: "Rubanda, dore umwami w'ukuri Rwabugiri yaraze ingoma, ni Yuhi Musinga." Naho Rutarindwa yari yarigize ikigomeke kihaye ingoma. Ubwo yari akiri muri ibyo, rubanda bamubwiye ko ingoma z'Ingabe zahiye, ibintu babonaga nk'ishyano ryagwiriye igihugu, ariko warabyoroshya arabasubiza ati: "Haguma umwami." Naho ingoma irabazwa. Yari amenye ibanga rikomeye ryo kubwira rubanda ko Karinga kuringa byavugaga kwiringira, ikimenyetso gikuru cy'ibyiringiro byabo ibazwa mu giti nk'izindi ngoma zisanzwe. Nkoresheje Ikinyarwanda cyangwa se imvugo y'ubu, navuga ko bahise bayica amazi. Komere mama gazi ari nyuma cyangwa guhunga yigabije hora gipeta nkuru zivugiye ku rugerero we ndekezi we genda ndekezi urahere we icyo mukuni y'urumuntu ugabo bajya bandekezi ndavuze n'umuntu w'umugabo uwabuga ibigwi byawe bakwira bugacya kuko dufite ingero nyinshi ndekezi we Kina ndeche zura verewe Icha wa mkune yuru munu Gabu